iyo kontineri nayo ifungiwemo, hafungiyemo abantu 70. uri kubyumva? hasi do mwo hasi muri kontineri bakajya bacanamo do bagacanamo. dore niho amaguru yanjye yabereye gutya, niba washaka kumenya iminsi 3 nafunzwe yandutiye imyaka 30. dore amaguru yanjye ni ngombwa ko agomba gucibwa kubera ingaruka z'uwo muyobozi mubi ngo ni Roza Kabuye. so wayoboraga uwo mujyi, abantu baguye muri iyo kontineri ukuntu bangana. mvamo ndi umuntu umwe n'undi mugabo wundi nawe bari bamaze gushyiramo uwo munsi, abandi bose bahinduka imirambo, ahubwo bakwirirwa bacomekanya abaturage. wowe ureshya gutya uri iki, wowe ureshya uku uri iki, ku buryo umuntu yicara agahaguruka akavuga ngo umuhutu ngo ni umwanzi w'umututsi. turubaka u Rwanda rujyahe koko? ntibarangiza ngo abantu ngo barunaka ngo ni abacurabwenge ba jenoside. abangaba nibo bacurabwenge ahubwo ba jenoside bajya kwirirwa bavuga amagambo nk'aya ngaya ku matuwita yabo. Ngendahimana David, amakuru yawe? Amakuru ni buhoro. Ni bwa wundi bwageze umuvugo mugezi? Nuko ubwo bwayahagejeje, ariko wahageze burya wahuye n'ibintu byinshi cyane. Intozi, ibimonyo, ibyo byose cyagiye birushona hari kurarenga ugera ku mugezi. None David, ngo uyu munsi ikibazo ni kihe? Ikibazo ni ibintu byinshi ngenda numva byabariye abantu b'abacurabwenge. nagiye nkubwira, ari nabyo byatumye ngera hano ku Ishema TV. Ibyo twabigarutse bigaruka. Tubwire kuri ngo ufite impapuro, urwo rupapuro bimeze bite? Uru rupapuro ni urupapuro rwanditswe ku itariki 20 z'ukwezi kwa 11 2012. Bavuga iki? Ndumva nk'umunyamakuru naruguhuka rusoma, ntaza kwibeshya nkavuga ibitarimo. nk'umunyamakuru wamfasha ugasoma, kuko nubundi bavuga ko utari umunyamakuru wenda wasanga bataranakwigishije no gusoma. Ariko ushaka kugerageza mu Repubulika y'u Rwanda bwishyura ku itariki 20 z'ukwezi kwa 11 2012 nimero 520 akarongo gahagaze 03 01 akarongo gahagaze 2012 intara y'Uburengerazuba akarere ka Karongi umurenge wa Bwishyura. Madame Bwana Ngendahimana David, impamvu gusabwa gusenya inyubako. Bwana mbandikiye ibaruwa ngusaba gusenya inyubako yawe iri mu mudugudu wa Gisayo ho mu kagari ka Gasura umurenge wa Bwishyura bitarenze ku itariki 26 z'ukwezi kwa 11 umwaka 2012 kubera ko yubakwa mu buryo butemewe n'amategeko. Usabwe kandi kwitaba ku biro by'umurenge wa Bwishyura tariki 27 z'ukwezi kwa 11 2012 witwaje amanda angana n'ibihumbi 50 by'amafaranga y'u Rwanda. Nutabyubahiriza uzabihanirwa nk'uko amategeko abiteganya. Mugire akazi keza. Umunyagaciro bikorwa umurenge wa Bwishyura niyo nsaba Siriaka. Bimenyeshejwe Bwana Perezida wa Njyanama y'Akarere ka Karongi, Bwana Umuyobozi w'Akarere ka Karongi, Bwana Perezida w'ibiro ya biro Njyanama y'Umurenge wa Bwishyura. Heba n'inyuma. Inyuma ndabona hariho amande 50 arayishyuye. Yego. Rose wana ntari umuturage mwiza wubaha kandi nkubaha n'itegeko. Mubibonye se? Ngaho ushimira ubuyobozi rero. Mbushimire. Koko. Mbushimire ndi kurindagira. Mbushimire. Iyo nzu nasenyewe. Uzi impamvu bayisenye? Nuko ntatanze 500 byaruswa. Inzu yanjye irasenywe ya miliyoni 10 na zirindwi.
hari ubwo bigeze bakugaragariza se kari mu manegeka? ni mu buryo butemewe n'amategeko. Amategeko yo kubaka ni ayahe? akaja kubaka mu kajagari. Mfite borune ndasora, ariko kubera ko ntatanze 500 bya ruswa. Iyo ruswa ifite ibimenyetso? Ikihamya se singiye icyo cya mbere. Oya, iki kiranga kigaragaza ko azabihakane noneho. Uwo Siriya kazabihakane, ubwo bizabe ngombwa ko dukora deba. David, iyi nzu yawe bakwandikiye amatariki 26, 27 ngo uzitabe, umunsi umwe agomba kuba wayisenye? Ntabwo bashizemo igihe ugomba kuba warangije kwisenya? Aha, uwo munsi baje barayisenyera ubwabo n'amabati baratwara. Kuri ibi bintu bifite umuzi, urumva umuntu agusenyera inzu kandi ujya kuyisenya wasanga atagira n'ikibanza gifite na metero imwe. Ngatubwira icyo kibazo iyo nzu yarifite n'ikihe? Hari icyo bakweretsemo se? Ariko ko bavuze ko bitemewe n'amategeko, ubwo wayubatse mu buryo butemewe n'amategeko birasobanutse. Ikibanza cyanjye cyegeranye n'icya guverineri. Uri kunyumva neza? Guverineri uhe? Guverineri w'intara y'Uburengerazuba. Yitwa nde? Amazina ye ntabwo nyibuka. Mwadikanyije ntabwo muzi? Oya, umva reka nkubwire, barancanganyikishije bihagije. Sibyo?